ikintu cya mbere urasabwa gukanda like, ubundi ukande subscribe, ubibone inkuru zose za Izingiro TV. Muri iyi nkuru tugiye kubagezaho amakuru mashya ku bijyanye n'ibyo mumaze iminsi mwumva ku muyobozi TNC uyobora ikipe ya Gasogi United akaba ari ntangirayo, akaba ari itangazamakuru mu minsi ishize mwumvise avuga ko azubaka stade cyangwa se kugenda umwaka utaha. Kubaka stade ni ibintu bigoye, yego ni bigoye ubushobozi bwe, ariko turi ushyizemo agaciro yatwara kugira ngo iyo stade yubakwe izakirwe mu Rwanda agomba kuba idashoboka. Mu makuru rero Izingiro TV yamenye ko stade azakiniraho byo irari ni stade ya Yerika n'imyirongi mbese ibishoboka byose kugira ngo babashe guhangana n'andi makipe. Kanda like na subscribe ujye ubona inkuru zose utasanga ahandi Izingiro TV.